ukurikirana makuru mu kinyarwanda kuri radio urumuri amakuru avimpande nyezisi yose amakuru acukumbuye amakuru yuzuye ubusesenguzi ahandi wayasanguretse kuri radio urumuri Shuti bakunzi baradiru muri turabasuhuje tubahaye ikaze mu makuru yo kuri iki cyumweru tariki ya 8 nzeri mwaka 2019 dore ingingo z'ingenzi ziyagize ariko ubu bakarere tukarimo tatazuza mu karere twarazubatse ubuzira imbere tayari General Kayumba Nyamwasa aremeza ko opposition igikomeye ndetse ko urugaga rw'amashyaka akorera mu buhungiro P5 ashobora kuzagera ku ntego yo gukora politiki inogeye abanyarwanda mu Rwanda nubwo abatiganye no kuvuga abaryama n'abahuje ibitsina badahanwa ariko ngo bahabwa kato umunyarwanda Jean Bosco Ngarama arashinja leta y'u Rwanda iyicarubozo tubafitiye n'amakuru avugwa ahandi muri kumwe na François Xavierza bamwita muri studio ya Radio Rumuri ikorera muri France General Kayumba Nyamwasa aremeza kwishyaka RNC ndetse n'ihuriro ry'amashyaka P5 agifite ubushobozi bwo guhindura politiki iriho mu Rwanda. Urugaga P5 ruhuza amashyaka akorera mu mahanga ngo rumaze kugira abantu benshi cyane ndetse rufite n'ibikorwa mu karere kegereye u Rwanda ndetse no mu Rwanda mu gihugu imbere. Nk'uko bitangazwa na General Kayumba Nyamwasa abibumbiye muri opposition ikorera mu mahanga ntabwo ari umutwe w'iterabwoba ngo ikigereranyo cy'imyaka 30 ni umubare w'imyaka myinshi ituma kurambirwa ubuhunzi bikunze kuba imbarutso yo guhindura ibintu ku mbaraga dore uko abitangaza radio itahuka akarere tukarimo structure mu karere twarazubatse ubuzira imbere tayari icyakurikiyeho kubera yuko babonye ko ihuriro nyarwanda rimo gusatira akarere muziko wo muri uyu mwaka turimo ari nabwo leta y'u Rwanda yagiye yubaka za ambasade aho zitabaga cyane cyane nta kindi byari bigamije byari kugira ngo bananize opposition babonaga koko kwitengera kwibaka mu karere ibyo ariko nta n'icyo byahinduye ati byahinduye kinini kubera ko yenda ko leta izaba itanga amafaranga menshi ikajya nyine itanga amafaranga muri ambasade ariko abantu babiri batatu bari mu ambasade ntabwo bahindura imitekerereze y'abanyarwanda bafite akaga bashobora gutanga igihugu cyabo ibyo nta kizabihinduraho icyo bashobora kuzabikora yenda ni uko nk'ubungubu mubona batangira kwigariza abantu babica mu karere no kugira ngo yenda bazateranye abanyarwanda leta zibacumbikiye ariko leta nazo zimaze kumenya ibyo bibazo ubwo rero mu karere cyane cyane muri uyu mwaka twibanze cyane kugira ngo twubake structures mu karere cyane cyane ko mu Burayi n'ahandi hose byari byararangiye ubwo rero hari kugira ngo twibake mu karere hegereye u Rwanda icya kabiri byari kugira ngo dutangire tugerageze kugira ngo dukorere mu gihugu mu Rwanda tuhagire abantu tuvugana nabo dukorana nabo twumva ko bashobora kuduha amakuru ahagije kugira ngo noneho ejo n'ejo bundi no mu Rwanda structures tuzubake hano baraduhamagara no mu bihugu bitwegereye abantu bacu basigaye bajyayo bakajya gusobanura uko ihuriro nyarwanda rimeze bakajya gusobanura P5 nuko dufatanyije n'abo turiho n'abandi dufatanyije n'abo nibyo dukora bakanadushishikariza ko twe gufatanya n'abandi n'abandi tudafatanyije nabo bakadushishikariza ko twe gufatanya kugira ngo noneho twubake ingufu ikindi twongereye cyane ni ikintu kijyanye n'uburyo n'ibintu bya diplomasi twakoze hari abagenzi bacu bagiye bakora ingendo nk'uko bitari bike ariko ni ukugira ngo tuhure n'amaguverinoma kugira ngo tubasobanurire ibyo turwanire ni iki isaha igeze ntabwo ushobora guhaguruka noneho ngo uvuge ngo ugiye gukora ibintu nk'ibyo ngibyo abantu batazi uwo uri we bashobora kwita amazina kandi mwarabibonye ko mu mwaka ushize hari ibyo bari barahagurutse bagerageza kutwitira ibyo tutari byo ariko twagerageje gusobanura ndibwira ko mwabonye ko amaraporo andi yasohotse yagaragaye ko abantu bazi ko tutari ibyihebe nk'uko mu Rwanda batwita
General Kayumba Nyamwasa arasanga kuragiza abaturage imbunda ari byo bibatera guhunga. Dore uko abona umutekano w'abaturage wagombye kurindwa. Ubutegetsi bwose bushingiye ku gitugu ni kuriya bukora. Kuko mbere na mbere baba bazi ko batayoboye ku buryo bushingiye ku myumvire no ku bushake bw'abaturage. Ubwo rero igikurikiraho habaho kubatera ubwoba bakabaragiza imbunda. Rero umuturage igihe ugiye kumuragiza imbunda akabyanga none ukaragiza umwana we undi nawe akabyanga aje kwica umuntu, igikurikiraho si ikindi n'abantu gukora passive resistance. Buriya abanyarwanda rero bafite passive resistance. Iyo ni iyihe? Igihe mujya kubona abantu barambuka imipaka umunsi ku wundi. Ubu ngubu muri Uganda abanyarwanda nyuma y'impunzi zariyo muri 59 kugeza 94 zagiraga na 1300 cyangwa 400. Ubu ngubu muri Uganda hari impunzi z'abanyarwanda zigera hafi nko kuri miliyoni cyangwa 1,800,000. Ibyo rero kugaragariza icyo bivuze. No muri Tanzania nuko abantu barahunga bariyongera. Maze rero umutekano w'abaturage ntabwo ari ukuraza abasirikare imbere y'imiryango y'abantu. Si no kuvuga ko umupaka uburinzi na za burenze. Ibyo ntacyo bivuze. Icyangombwa nuko umuturage aba azi ngo ararya, aryame, asure uwo ashaka, nawe kandi asurwe. Ibyo rero mu Rwanda nibyo bitariho. General Kayumba Nyamwasa yahumurije abatekereza ko umuryango wa East African Community ushobora gusenyuka kubera ibibazo biterwa n'u Rwanda. Yavuze ko uwo muryango wagize ibibazo byinshi mu bihe byashize, ariko ko inyungu z'akarere ziruta iz'abantu ku giti cyabo. Bariya East African Community bamazemo imyaka myinshi, nubwo yaje gusenyuka igihe cya nini, baje kuyisubiramo bazi impamvu bayishyizeho. Kandi nabo hagati y'abagirana ibibazo. Hari ubwo babaganye ibibazo by'ubucuruzi hagati ya Kenya na Tanzania, ariko ntibajya bafunga imipaka, ntibajya banatukana ngo wumve ko Magufuli yatutse Kenyatta cyangwa Kenyatta yatutse Magufuli. Tanzania igirana ibibazo na Uganda kubibazo bishingiye ku butaka mu karere kariya muri za Kagera, ugasanga abanyayuganda bajya kuragira inka zabo muri Tanzania bakinjirana no muri pariki yabo, ugasanga ibyo bibazo birahari, ibyo bibaho. Ariko ndibwira ko n'u Burundi ushobora kugira hari utuntu yenda bashobora kutumvikanaho na Tanzania, ariko ugiye kureba ibibazo byose usanga bishingiye ku Rwanda. Urebe ikibazo cyari hagati ya Kikwete na Kagame, icyo gihe East African Community yari paralyzed kubera ikibazo cyari kiri hagati ya Kikwete na Kagame. Urebe ikibazo byabaye hagati ya Nkurunziza na Kagame, East African Community inabwo yabaye paralyzed kubera ibibazo byari hagati y'u Burundi n'u Rwanda. Urebe ikibazo kiri hagati y'u Rwanda na Uganda, none se ubwo bigaragaza iki? Ikintu mu cyongereza bitwa common denominator, wa wundi ukeze ikibazo nyirabayazana uhoraho utagihinduka ni uwo nguwo. Nicyo kibazo gihari. East Africa rero, East African Community yagateye imbere, ariko uriya mugabo uri hariya mu Rwanda nadahindura imitekerereze ngo ahindure imikorere azakomeza yiparalyzing nk'uko bivuze. Ariko ndibwira ko bariya abantu ni abantu bazi ubwenge, buriya baramwihoreye baravuga bati umwaka umwe ntacyo bitwaye, nimumwihorere mu mwaka utaha tuzashyiraho undi, bazajya bahagaze inama natazizamo bamwihorere bakora ibintu bitago. Umunyarwanda Jean Bosco Ngarama utuye muri leta ya Philadelphia muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika arashinja leta y'u Rwanda iyicarubozo. Amakuru dukesha radio PBS iyo muri Amerika aravuga ko Jean Bosco Ngarama yasimbutse urupfu mu gihe yari afungiye mu kumba gato cyane hamwe n'abandi bagakubitwa insinga z'amashanyarazi.
bagenzi be benshi ngo barimo n'abasirikare ntibarusimbutse. Aya makuru dukesha ikinyamakuru PBS cyahaye ijambo Madame Ingabire Victoire, umuyobozi w'ishyaka FDD Inkingi ndetse na David Himbara, basobanura ko mu Rwanda kuba muri opposition ari ukwiyahura. Kagame ubwe yemeza ko kuba mu batavuga rumwe na leta ari ukuba umugambanyi. Dore uko abyivugira. Uhemukira igihugu, uhemukira u Rwanda uwo ari we wese ntabwo yabikira. Ariko nkabona n'abantu bacu bamwe ba oya ntabwo ari twe twabikoze bahakana, nibyo ntabwo arimo mwabikoze. Ariko ugiye ikibazo cyanjye ahubwo ntimwari mukwiye kuba mubikora ahubwo. Ntabwo njye nta politeness mfite kuri ibyo ngibyo. Ntabwo ari umu Bangladesh cyangwa umu Pakistan wabigukorera nk'ibyo Rutayisari avuga. Ntabwo ari umu Pakistan, ntabwo ari umu Bangladesh, ntabwo ari umwera w'uturuza rwose wabigukorera. See you. Mu Rwanda abaryama n'abahuje ibitsina batangiye kubyemera no kubitangaza. Amakuru dukesha Ijwi rya Amerika aravuga ko abaryama n'abahuje ibitsina ari benshi cyane, ariko bakaba batabivuga. Kuba rero batangiye kubitangaza ngo ni intambwe ikomeye, ariko mu Rwanda ubutiganyi buracyafatwa nk'ikibazo. Albert nabo nibo waganiriye na Eric Bagirubusa, umunyamakuru w'Ijwi rya Amerika, yagerageje guhuza umuco nyarwanda, imyemerere y'idini y'ubukristu na kamere y'ubutiganyi. Dore uko abyivugira. Sinduko nahuze imibare, ariko ni benshi kuko ushobora gusanga nk'umubantu icumi ushobora gusanga batatu barimo. Imibare yumvikane nk'umubantu icumi batatu baba barimo, ni ukuvuga ngo uvuze nko mu bantu ijana barenga 30 baba barimo. Nkurikije njyewe abo twahuye, abo tubana ubuzima bwa buri munsi, nkurikije experience mfite y'abagenyi, n'abagenyi barahari na kandi bagomba kubaho nyine niko bateye. Hanyuma hari ikindi gisa n'ikitumvikana. Uri umuhanzi mu ndirimbo zihimbaza Imana, ikindi mu bahuza ibitsina babisangiye, ibyo bintu bihura bite? Nanjye aho ngaho nakubwira ngo ntabwo mbizi, sinzi uko bihura, kuko none se niba umuntu aravuze agasanga ariko ameze, n'urakabuka agasanga ariko ameze, urumva ntabwo navuga ngo ngiye rwose, sinzi uko nabigusobanurira. Ariko kuba umuntu aravuze ngasanga ari umugeni, ntabwo byambuza gukorera Imana, cyane cyane ko ariyo yanandemye. Ntabwo byanambuza kuvuga ngo ntaririmba ndirimbira Imana, ngomba kuririmbira Imana, ndetse naririmbira nde ngomba kuririmbira Imana, kuko ahubwo ngenda nayishima cyane, kuko Imana yarandemye nyine, ndema ndi umuge, urumva niyo yabishatse ko mba uko nyine. Niyo mpamvu rero kuyiramya, kuyihimbaza nzanabikora mbese kugeza ubuzima bwanjye bwose. Uko ibigaragaza, Imana yaremye Adamu na Eva, ntabwo yaremye Adamu na Jean Pierre. Ya niko nandi na I don't have any option. Ayandi mahita mufite ni batu. Ayandi mahita mufite kuko ngomba kubaho kandi nkabaho nyine, kuko ariyo bira ngomba kwisomari, ngomba nta kindi nabirenzaho. Hari bihugu byinshi cyane ku isi bigifata abaryama n'abahuje ibitsina nk'abanyabyaha, ndetse babihanisha igihano cy'urupfu. Mu Rwanda rero ntabwo bahohoterwa, ariko biracyari ubusembwa ku muco. Amategeko y'u Rwanda ntabwo agira icyo ateganya ku butiganyi, ndetse gushyingiranwa ntibiremezwa n'amategeko. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, abaturage bakomeje kwibasira ibikorwa bya Leta ya Afurika y'Epfo n'ibyo abaturage baho bakorera mu mijyi ya Kinshasa na Lubumbashi. Ibyo ngo bigamije kwihimura ku Banyafurika y'Epfo bibasiye ibikorwa by'abanyamahanga bakorera mu mujyi wa Johannesburg. Ibyo bikorwa by'urugomo byibasiye icyicaro cya ambasade ya Afurika y'Epfo n'amaduka y'Abanyafurika y'Epfo. Insoresore zo mu mujyi wa Kinshasa zibasiye iduka rinini rya Shoprite, supermarché ikomeye y'Abanyafurika y'Epfo. Amakuru dukesha ibiro ntaramakuru by'Abafaransa AFP aravuga ko polisi ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagerageje gukumira urwo rugomo, ariko kumva byoroshye kubera ko urubyiruko rwateye iryo duka rwageraga kuri 300. Ibikorwa nk'ibyo kandi birabera muri Nigeria. Afurika yatuwe n'abanyamahanga benshi bakomoka mu bihugu bya Afurika, birimo cyane cyane Abanyanigeria, Abanyekongo, Abasomali, ndetse n'umubare munini w'Abanyarwanda.
Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatangaje ko ahagaritse burundu ibiganiro byose yagiranaga n'abayobozi b'abatalibani mu rwego rwo kugarura amahoro muri Afghanistan. Impamvu imuteye ngo nuko kuva iyo mishyikirano yari igamije kugarura amahoro nyuma y'imyaka 18 amaraso ameneka muri Afghanistan yatangira ibikorwa by'iterabwoba bitigeze bihagarara nk'uko byari biteganyijwe. Kuri uyu wa kane hari umunyamerika wiciwe Kabul muri Afghanistan mu gitero kitirirwa abatalibani. Ibibaye mu gihe Perezida Donald Trump yitegura kwakira abayobozi b'abatalibani ahitwa Camp David muri Amerika, aho yari kwakira na Perezida wa Afghanistan, bigaragaza ko amahoro yari hafi. Aya masezerano yaragamije kugabanya abasirikare b'Abanyamerika bari muri Afghanistan, hanyuma abatalibani bakaba bagira ibiganiro bitaziguye na Leta yabo. Ibyo biganiro byari bimaze umwaka bitangiye. Shuti bakunzi ba Radio Rumuri, aha niho dusoreje amakuru yo kuri iki cyumweru. Mukomeze kunogerwa na gahunda zindi za radio yanyu Urumuri ibagezaho.